muzana santima turareba impamvu ntabwo n'icyo ngo gukora ubuvugizi kandi mugakoresha amaranga mutima gusa urimo kunyiva ridite ndakumva muheto bamufunze iminsi 5 baramwicara baramuganiriza mugira ko atagomba gutwara adafite permis baramuganiriza nko ndi kukubwira ibyavuzwe n'umuvugizi wa police afande rutikanga urikumva barekura muheto ntabwo bigeza mutwara mu nkiko polisi yamufunze iminsi 5 bafungwa uwatwaye yanyoye barangije baramurekura mugira inama nkuko twabwiye n'umuyobozi wa polisi so muheto yongeye gukora iki cyaha ndivuga ngo yakoze isubira cyaha yongeye gutwara yasinze uretse gato yongeye gutwara yasinze asubiramo cyaha yakoze mbere polisi iravuga ati haruwanditse ngo bamuhe rats chance cyo kwerekana ngo ko mu ibintu muri kuvuga nge na kimwe rwose ndi kukura musibye urabije cyo cyangwa tuvuga amaranga mutima yawe oya amaranga mutima yange iki like ese ni biki muri kunguka muri ibyo byose muri kuvuga ese ahubwo muri gukora ikimwe bwa nk'abafana batoye Miss Muheto turakora iki ngabuje kuvana muri gere bijya kuvana muri polisi mu gutaha naje muri iyo ngo umva ngo yari abafana mu bushobozi what the fuck abafana mu bushobozi ngo mujye kumuvana muri polisi umva nyine ni mwebwe mwavuze ibyo bintu nawe byo kumbwira ngo ukutanga uri kuvuga ngo muheto yakoze ibi nibi nibi kandi se urakora ibi nibi nibi ibi nibi no na nge na ndumva bitari interested ahubwo se turakora iki ahubwo right now wakora iki wakora iki ntacyo yeah we can shuri kamuvugira uriya mukobwa urumva aha yeah hanyuma mara kumuvugira nyine like niba muhane ahubwo baze bamugura like bamuvure bamwigire reka shadi bu kuri ngewe n'igihano yarangije kukibona areba ukuntu abantu bose ari kumwota iki si igihano kuko exactly nandi nyinshi kimwe imana gikomeye for real kuganira namwe niho kurya imbuta ntabwo muradufata byamaze ariko uriya mwana w'umukobwa shiri uburyo mwamwihaye before urumva n'uburyo muri kumwira ngewe biri enough urumva yo bimeze bite ikiyana rakize reka twakire umuntu bita Cyomoro wakomeje kuzamuka aha Godifa ikintu nshaka kuvuga ntabwo ari ufite ijambo Cyomoro uranyumva ndabumva ijambo ni ryabakomeje kwandika ushaka kuzamuka n'icyo ufite uje kubwira abanyarwanda nini sundu nakuntu harya nakuntu umuntu afungirwa undi like wow sigera anga umeze neza banyarwanda kazi mwumva abantu turi gukungurana ibitekerezo ngo kimuko nakuntu umuntu yafungwa mu kimbo kiwe then akaba ari out no yeah eh yes nuko mbyumva ukaba wafungwa mu kimbo kiwe koze hari abantu bamukunda nago nari twese twamutera amabuye bakubaza izere ko babonye babanze birirwaga bivugisha ngo mitranda wacu ndi kubabona ama message ndi kubabona ndi kubazunguriza umutwe reka umva muko Cyomo bari nyumvire vrema eme fata ijambo ngiye ikintu nshaka kuvuga kuri uyu mukobwa abantu bikumva yuko ibintu biri kuba kuri muheto ari biri kuba wenyine aya mategeko ni amategeko agonga buri munyarwanda wese ukoresha umuhanda koco amategeko mbere yavugaga iyo bagufataga udafite perime bakwandikiraga mu 50 ukagenda Yes.
ariko ikintu baje guhindura dore ngiki tamperi menaga ari 150 kwandikira ubundi 100 yo wakwanda 150 ubu iyo uri sa category ufite ngase utwaye imodoka iri ku rwego rwa B uri kunyumva neza nyuma y'ibyo bintu rusa sukuntu ibintu bisigaye bimeze iyo bagufashe wasinze ba ufite kwa cyambere uno mukobwa yakoze kuba na perima fite reka manze vuba icyo ndebaho yego ko rega barabizi ibyo byose abatwara bose barabizi yes kandi bizi icya cyambere godfather yakoze kuba na perima fite bagomba kwandikira 100 icya kabiri kuba yasinze yo cyabo no munsi none turi kugarukaho cyane iki cyaki kujyana mu rukiko godfather uwo wa uri wese iki cyaha bakwandikira 150 yo wasi 150 yo wasinzwe yo rapere mufite bakakujyana no mu rukiko ikiyongera byo ndavuze ko kandi soro bamukati ya meza subitse ngataratu bivuge mandi bivugishaga iki byose ngo bari kumufana urumva nibo bari kumucururizaho urumva n'ubwo bwa nta bifite okay nicyo kintu nge kiri kumbabaza Jean Paul, Baria haraba muvugiraga nge nabo namuvugiye. Ugaruke kuri Miss Rwanda. Umugore wa Prince Kid. None. Umugore wa Prince Kid ko bamushyize nk'abapingo bakamutwara nk'uko batwaye muheto. Bamukeka kunyereza ibimenyetso. Kutaje ngo uvuge bari kuvuga umukobwa batuye bakajya kumufunga. Kitangaza makuru rya manditse uko n'uyu muduri kimwandika. Kutaje ngo comprehendinga. Wiki ngwiki mvu ongera wivuga cyane wivuga wihuta shiri vuga buhoro. Kamaze kanyari mvuge ntuje. Umukobwa Miss Ivo yakanye nta mugabo nyara mugabo aranyaza ndanyara senda nyana ndanyara runyaje so umunyaza uri empu isase wabishobora wowe ufano kare ngombwa kubwira abanyarwanda baranga ko nibuzi niba ariko nibyo wivugira nibyo wivugira kuba waramenye ko nibyo wivugira ndakwigenda ntabwo njya mpimba ibintu uhora ubwira abanyarwanda no kuri uzanga imbere y'abantu bangana gurya ukabatangariza ko ndi kiremba kiri ariko ni ko ujye uvuga kuri empu isa none se nge bizire nibo nkore wihohoterwa ibi ni harabiko guhohoterwa ry'iki kandi ari wowe waryikoreye ariko kuba ikimwikorera y'ibintu mwarangiza mukabyikoreye ni kiremba abanyarwanda banyumva so reka tugende gato nkubwire ikintu kimwe shadi nari nkubajije ngo kubera iki Miss Elisa iradukunda umugore Prince Kid bamwambitse amapingo bakamugera mu modoka ya polisi no kutangaza amakuru bikamutunga kamera kutaje ngo byanjye kandi ari umunsi watowe n'abanyarwanda Shiri ko icyo njyanye aho ngaho nkanzi turi kwa muheto. Icyo ugiye ku bantu bashingiwe byara umva twaranabibagiwe. Twebwe right now turi kwa muheto. Ko icyo uri kumvanga why? Okay. Uri mu kibazo ninde? Umva icyo natakubwiye. Listen to me Suriad. Icyo oya nukavanga ibintu shiri ushaka kujya ngo twika ariko man. Nu, kadi ntabwo abaturage mugiye kureba kino cyana abantu birirwa bagongana ni benshi mu mujyi wa Kigali bakuri ibingi bakagongana n'abantu bagapfa ntabwo ajya mwitangazamo kuko ntabwo ari public figure tugaruke gato yari ko tumbura kuvuga icyo nemeranya nawe sibyo na ndi ako se kanze mugire ah nuko mu singa point ni hamwe wafada oh hold on I can sorry I can zangire
Uriya hari abantu njya mbona singubeshye nkabona ko batakwiye kubulinga. Ese abo bantu nyine hari abantu bakwiriye kubulinga nkanjye njye rwose mwajye mu binshira kugira ngo umushe kuri uriya mwana w'umukobwa mwajye mu mukambulinga njyewe sheri ko nabimenyereye tukabulingana. Njyewe rero gukora conversation nabi. Apana kujya kumenyera uriya mwana. Mari tanga kwetsi zifata ikintu uri kuvuga njyewe uri kumva ngo uri kunshuka nshurukura. Oya sheri ibintu byo kubulinga ngo kubera kuri public figure uriya n'umukobwa waserukiye igihugu sibyo urumva even if rwose yakoze amakosa. Ariko nawe ari kuregreta sheri aserukiye igihugu. Ariko njyewe sheri nta kibazo mujye muza mu bulinga ariko nimukajye mu bulinga n'umwana. Ese buri kurwivana hi ndakubaza ni bari kumubulinga bari yego ko si mwebwe se mwamwihaye gute nyine gute se na murabiyobewe se we misi umusinzi ni gute ngo twisanze ngo turi gutora ngo misi umusinzi ngaho atari mwebwe mwamutoye bro kubera ko yahuye n'ikibazo sheri kubera ko man umva ikintu abanyarwanda muri abana babi urumva hari aneho mwita mbona umunyarwanda icyari cyo sase urumva muza mwitwaza ngo public figure ubu muntu bwanyu bwagiye sheri muva nibyo byose mwazanye ubu muntu se nibura ko yakoze amakosa twemeye umwana yakosa arahanwa ese mwebwe ubu muntu bwanyu muri hehe ko mwirirwaga mumufana mumutora ngo ni mwiza mubiki Nkubwire twamufanye mu babisi twamufanye ngo ajye gusinda ko umumisi misi nuza kubizana gutyo nuko uretse gato misi tumutora afite ibintu bitatu bikurikira uburanga Ndanga gusa icyo navugaga nuko urebye mu myaka itatu
yaragiye kuzuza ari we tureba nka Miss Rwanda nyine urumva nyine nge impamvu mvuga nti bagombye kumugirira imbabazi ho gato kuko urebye yarafite kwa nyinshi kuri we abantu bose bamuhanze amaso abantu baramwibasiye byaramurenze wenda donc bamuhane ariko kumufunga ntagari yo solution ahubwo no kumwegera ariko ntitubivuge gutya gusaba bishoboye ba muri hafi nkatwe turi kure wenda do loin dushaka kubikora ariko bamube hafi ariko gufunga kujyo rwose muri kasho muri byo ntagari yo solution ngiye mbona kuri we kuko ariko n'impamvu wenda hari ikintu bavuze ngo Miss Rwanda bamutorera ikintu ubwiza nyine uburanga ubwenge n'umuco niyo mpamvu wenda mu muco ibi ngibi ntago babirimo ariko niba yakosheje bibaho kuri buri wese kandi nawe rwose impamvu mwumva nuko amaze imyaka hafi 3 aremerewe na kino kibazo cya societe imuri inyuma ibimuhanza amaso akantu kose akoze nyine ari mu public figure niko karebwa niko bigira gute urumva nta afite ryahantu ari ntago nifuza kuba ndi mu mwanya we pe kuri ngiye ni nkawe yarangije no guhanwa urakoze cyane ye rero reka mbareke mukomeze space yanyu imana ibarinde kugira umunsi mwiza oke tujye gufata undi muntu dafa dafa muting amike yawe ntabwo ariko bigenda muting amike thank you keza urahari ndahari igitekerezo cyawe twihuta so njye ikintu ndi gutekereza ndi no kwibaza ese nimba mweto byaramuhayeho ubwa mbere kuki atabikuyemo isomo ngo ntiyongere kuko nimba ibintu byarakubayeho bwa mbere kandi njye nzi yuko ahantu hose abantu basohokera cyangwa perfect nuko ye no I'm not perfect no I'm not trying to say that I'm perfect ariko let's be honest abantu bose cyangwa se abantu bo mu Rwanda bose batinya amategeko kandi abantu benshi bose barangwa ariko bibuka yuko bitemewe gutwara wanwe so guhamagara umusare byari bimunaniye ese niki kimwe kizere cyo gutwara yanwe ko abantu benshi bagira ubwo iki urasoje wabumvishe so urumva utanze point yawe ni igitekerezo cyawe nawe reka twakire salt nawe ufata ijambo shati numara kumva abandi none uratanga point baje kumva n'ibintu abandi batekereza so umbumbye ngo cece sibyo ya gatfa hano turi mu gihugu kigendera ku mategeko niba umuntu akoze icyaha bagomba kuryozwa icyaha yakoze kuko si wenyine umupublic figure ukoze ibyaha benshi twarababonye baraje turabota tukajya tugenda tukajyana amakamera ku rukiko tukabazuminga tukagira dute tukaza tukaba uploading sasa aka kanya usibye wenda tuvuge abayobozi batanu baba bakomeye mu gihugu bashobora gukora icyaha bikaba byanyuzwa mu bundi buryo kugira ngo bafungwe ariko nabo automatic uko bigenda birangira icyaha bakoze bakiryojwe sasa hano kuba muheto yakoze amafoto byaya bikoze ya n'umuntu baracyaha ariko ntabwo bivuze ngo bamubabarire ngo bagire bate kuko batamubabariye aka kanya nta rugero twaba turi gufata nk'abandi bantu nkuko Shadibu nawe ejo yazakora ikindi akavuga ati barambabariye undi nawe agakora ikindi ngo ni umupublic figure ngo barambabariye bamuhane ariko wenda be kurengera bakurikiza icy'amategeko abivugaho so tuwasoje ya nasoje okay tugende gatoya rero nari ngiye kuri telefone gato reka mabwire ikintu kimwe ndanagisubiramo nubwo Shadibu ari gukoresha amaranga mutima karakara ariko ndamwumva kumvikana ikintu kimwe nk'abantu mufite ubwenge buzima bari gukoresha common sense cyangwa dukoresha ubwenge dushyire no mu gaciro njyewe ndakomeza gukora cyangwa ndakomeza gutabaza abantu bagerageze kumva muheto wisanze ntibamufate nk'umusinzi nituye kureba gitera turebe icyabimuteye njye byo kumuvuga ntacyo bimbwiye ibyo kuba yafunzwe ibyo ntacyo bimbwiye ni umunyarwandakazi nk'abandi banyarwanda
sibyo ariko ngiye cyo mbaza n'iki ngiki muri abantu murungi ihangane gatura itukurikiraho murungi murungi miko yego ntacyo yego ndakurikira ntacyo bazi na mike yawe Icyo ndi kwibaza ni iki ngiki nanavuga nsaba na buri muntu wese niyo haba hashtag abantu babyumve uyu mwana w'umukobwa kugira ngo yisinde cyangwa ari umwana udafite uburere umwana udafite indangagaciro w'ikihebe w'ikirara w'umusinzi niko yamye niko yahoze ni gute muheto yisanze ashobora kuba umusinzi agatwara inzoga yasinze aha ngo niwe gudifata ndi kuva nkavuga nti rero ibyo amategeko yakoze akaba yakoze ibyaha amategeko araza gukora ibyayo ariko none dufate ese bigiye yageze ahate n'abanyarwanda barabivanamo iki cyangwa abanyarwanda niki batakoze bakombye gukora mu byateye uyu mukobwa kugera aha ngaha yageze muri uku gusanga asinda gutya ndavuga nti nubwo bitaba ijana ku ijana ariko situation nuko yisanze akimara kuba misi uku nguko kumubulinga nuko nguko kwisanga yikoreye femi ingana kuri abantu bamutera hamabuye buri wese ateruye yamutera kuva habereye misi ibi ngibi nabyo byaba intandara yo kumusundikira kujya kunywa inzoga nyinshi agahungira mu nzoga kugira ngo abashe gukontrola ibi bintu n'izibulingi zamukorewe sibyo kavuga nti rero uyu mukobwa akeneye kuganirizwa ko yarangaranywe n'umuryango nyarwanda cyangwa n'umuryango akomokamo akeneye kuganirizwa kurusha ukuntu yafungwa sibyo bamuganirize barebe impamvu yatumye uyu mukobwa ashobora kwisanga anywa inzoga zikabije nk'izi ngizi ahangaha nibaza gukurikira barasanga uyu mukobwa akeneye rihabu no kuganirizwa no kumwita bakareba ikibimutera kurusha ukuntu bajya kumufunga nkababwira nti yewe uyu mukobwa yagonze umuntu agapfa haba ari kuvuga indi nkuru uyu mukobwa yaba iyi aksida yamwishe muba muri kuvuga indi nkuru rero ntabwo muheto akwiye gufungwa muheto akwiye kwitabwaho akaganirizwa kuko nubwo muri kuvuga izi nzoga niyo yareka zino nzoga kugira ngo abashe gukontrola ibi ngibi shadi bari kuvuga muri kumwibasira azakoresha ibindi biyobyabwenge cyangwa yiyambura ubuzima ibyo byo birashoboka itegeko rikuru ryo rigomba gukora ariko sosiyete barebe uyu mukobwa twibwe ntitwirengagize ko ku myaka 18 yari afite bakamushinja ibi bintu byo kumuburinga sajishadi bari kutubwira nimubyirengagiza nubwo shadi bari kubivuga n'uburakari ntibijye mu murongo twifuza kubyumvamo ariko uyu mukobwa ku myaka 18 yikorera ibitutsi by'abanyarwanda hafi ya bose bamutuku umugize indaya umugize maneko umugize bamwise ibintu byose umwana wose bamurunzeho ese ibi ngibyo ntibyamukurira kwisanga ari kumwe inzoga nyinshi iyo mpamvu igatuma dusaba rero niba ibi ngibi twarabibonye uyu mukobwa nawe ukaba uri ahangaha uri umuntu mukuru iyo umuntu akuburinze ureba ukuntu umera turebe icyateye muheto kunywa izi nzoga nyinshi ko ari n'ibi bitutsi no kumuburinga no kumukorera harassment kumuhukorera iharabika kumushyiraho igitutu cy'uko yafungisha umuntu ibi ngibi nabyo n'igisebo cyo kumva ko bamusabye kumusambanya kumurongora ari hariya baramubona mu muhanda yatambuka dore wa mukobwa batse happiness namwe nimwumva icyo kintu muheto kwisanga mu bandi ntabwo bamureba nka misi kumureba nka misi bongeraho ko ari umukobwa Prince Kid yashatse gusambanya kumureba nka misi bongeraho ko ari wa mukobwa wagambaniye Prince Kid kumureba nka misi bongeraho ko ari wa mumisi wa maneko kumureba nka misi bongera ko ari wa mumisi wafungishije Prince Kid kumureba nka misi bamureba nka wa mumisi w'umugambanyi kumureba nka misi bamubonamo wa mumisi udafite ubwenge wakoresha amagambo ya Jolly kumureba nka misi bongeraho wa mumisi utari mwiza ariko Mutesi Jolly yagambaniye akamuhesha ubwiza adafite ibyo byose nimuza kubihuza uyu mwana ese muri we yabyakiye ate ese ibintu byamusunikiye mu kwiyahuza inzoga none niba uzi ko abigizemo uruhare mu kumukoresha mu gukoresha amagambo no kumusunika uyu mwana urumva atari wamusunikiye kwiyahuza izo nzoga Godfather nkubaza ikibazo uretse gato so nkavuga nti rero ibyo amategeko ari gukora nonaha
Ese ko nyina cecete mwarindiri nani. Mbere yuko amategeko akora ibyo ngibyo. Ndi kumwe na Shadipu, ndi kumwe na Shadipu nibyo ari kuvuga. Ndi ku ruhande rwawe ariko uburi uri kubidusobanurira, uri kubikoresha uburakari, ukatwesura bigatakaza umwimerere. Nari berega namwe mu mwandakaje. Ngaho tuza wumve urumva ko turi kuri point imwe. Tugasaba rero yaba inzego kuko turabiza abayobozi nizo nkiko zitubereyeho. Nibumve ko uyu mwana mu byamusunikiye kwisanga ashobora gutandukira ku isezerano rye kuba mwisi no kwerekana indangagaciro zo kudasinda. Abamugize uwo mu minsi n'abamutoye, abenshi muri bo basubiye inyuma mutera amabuye, bamusunikira kuba ashobora no kwiyahuza izo nzoga. Hanyuma hangaha twumve ko uyu mwana akeneye ubufasha kurusha ukuntu akeneye gereza. Dusabe ntibamufunge, bamufungure, bamugire inama, bamwegere, bongere kumwubakamo umuntu no kumva kugomba kwisanga muri sosiyete. Nawe rega yabisabye urukiko ngo yizisome mu minsi 11 amaze muri gereza. Urakoze cyane. So Shadibu, iyo niyo point turiho. Ariko kuvuga ngo ni kubera iki bamufunze, ko twituru kutuka ko bamufunze, oya, yafunzwe ko n'umunyarwanda yakoze ibigize ibyaha. Ariko ni iki cyamusunikiye muri icyo byaha? Umukobwa dukunda public figure wacu, ibyamusunikiye muri ibyo byaha no kunywa izo nzoga, hashobora no kuba harimo igitutu yashyizweho n'abanyarwanda ku myaka mike yari afite, kandi byamuharabikaga bikamugeza hariya. That's my point. Shadi, ndi kumwe ibyo uvuga byo ni ukuri. Nacyo kintu aho yavuze mu rukiko aravuga ati, njye cyatumye mpunga ni ukubera abantu baje banshagarira ari benshi, bituma mbona byangira ingaruka ndahunga. Polisi yaje kumufata niyamubonye. Ni bundi na no kubazwa nabyo byateye kibazo kubyo umukobwa yavuze mu kikavuga ko ashobora kwicwa, ariko cyatumye agira ubwo yagize amagambo ye ati. Okay, none se ekanze mbabwire. Akujya ngo umuntu asebwe kubera ayo mayoga izo bazafunze nuza brari rwundi ibintu bikora amayoga. Sebyo. No kankubwire Shadi. Akujyango yangiza abana b'abakobwa cyangwa iki mbona batifata mwazayafunze akujyango bajye basiba none kuri rubanda. Uranyemerera ngusubize? Najye mufunga ayo mayoga. Ngusubize? Ngusubize? Ndetega gusubize. Kubera ko ibinjiriza nyine amayoga arabinjiriza. Rero mwebwe murabasinzi cyambere cyo murabasinzishe. Rero nimukumve ko mugiye kwiha umwana hariya hanze ngo eh ngo numuse sheri mukunda amayoga mujye mubyemera. Nitinga ngusubize. Warubajije. Nigize abantu eh bro. Nitinga ngusubize. Mazu. Nimba ibyo bafunga rubrarirwa nyine. Nitinga ngusubize warubajije ikibazo. Thank you. Ntabwo ikibazo cya muheto ari inzoga. Niyo atanywa inzoga, niba ibyo tuvuga ko bitewe n'igitutu abantu bamushyize bakisanga adashobora kwigirira control. Ni muri kumwita umusinzi ni inzoga. Kigaragara ngo nagari cyo kibazo, tega amatwi imyuting. Ntabwo mushaje bya kumva. Mba myuting iki ayo kose mwavuze? Ndabwo utse kuvugira mu. Ntabwo ikibazo ari inzoga. Niba muheto yarashyizweho igitutu ku myaka mike yari afite, agasanga abantu bashobora kumuburinga kuriya akiyahuza inzoga, niyo atari kunywa inzoga ari kunywa ibindi biyobyabwenge cyangwa akaniyahura. Urimo kunyumva? Ntabwo ikibazo kuri muheto ari inzoga, ni uko yiyahuje inzoga. Shadi, reka nze nkubwire mwebwe muri no kuva kuri ibintu ko mutazi amakuru ari hano hanze. Bagenzi okay, bamufatiye kubera iki? Nawe muheto impamvu bamufashe ari nacyo cya polisi yamureze mu rukiko. Yaragonze amaze kugonga aracika. Kubera iki yagonze? Kubera iki yaracitse? Uri kumva kunywa inzoga n'uwariwe wese arazinywa, bafite no kuba amahana n'ibihumbi ijana na 50 bagufunga iminsi 5. We nuko yacitse noneho rero aza kugaruka, ariko yamaze gukora iki? Mureka kwijijija bro, muri kuvuga iki? Muri nuza muri itangazamakuru muri kuvuga ko ari wowe mba ya ni ukubera amayoga? Sibyo, mujye muvuga uko biri. Nyine yanyweye ariko icyo yakoze yarahunze, yahunze icyaha. Ndahiro mwebwe muri kuvuga ibiki? Ni amayoga. Shadibu nagaruka kuvuga ngo yarahunze, na muri kuvuga ngo
yarasinze sibyo agwima zawe ziri hasi cyane ese nimba izo nzoga ziri kwangiza abana bakobwa bazifunze ariko se wa manje ukumva kwetwe ukumva kugira kugira ibyo bimekinaza reka twumve mu rundi murungi fata ijambo murakoze mureke ngire nanjye cyane ngera haho ukuri uno mwana muheto ngiyewe mbona atari kibazo cy'inzoga pe Muheto yaje muri no industry akiri muto hanyuma zamo nabi itameze neza harimo ibibazo bikomeye Ese she ndo aje mu akuze ndo aje mu kuzi Tadibure kamugende kuri munavugire Babaye Banze mvuge cyadi baza kuvuga Noneho ahura n'ikibazo cya depression kutakira ibintu kutakira uburyo bari kumuburinga kutakira uburyo bari kumutwara no kutakira societe uwo mwanya kubera ko muzi ibintu yaciyemo ibintu twaciyemo ni byinshi ni sinici ne yarasambanye yatanze ibi kugira ngo wagere ku bumisi ibintu bitandukanye ibyo byose ntabwo bashije kubyakira ku myaka ye yarafite rero inzoga ngiye nyaka katari ikibazo wende ikibazo ngiye namukonda naho ushobora kumubwira uyu muntu namye utinge pasi Ikibazo yagize ntabwo yabashije kubona ko agitanga nabyo mbwira abantu badukurikiye n'urubyiruko igihe ubona ko hari ikintu utari kumva neza no kwakira cyangwa se uri no mu kibazo ubona gikomeye kiguhangayikishije shaka umuganga wo mu mutwe akuganirize kubera ko natakuganiriza ntabwo ari inzoka gusa nta nubwo ari we wenyine hari abana benshi bari kunywa ibiyobyabwenge bigize kugira ngo kuri social media gusa yes Nabara bose bari ku mbuga nkoranyambaga benshi ntabwo bari hari ibintu batakira hari ibintu batumva muheto kumufunga ntabwo ari igisubizo kibibazo pe bamuhane bamwakire bamuhane bari bamucari amande bamufunge nk'abandi bose nkuko bafunze ba Medi nabandi bakabafungura ariko habeho kwigishwa bamwigishe nibashaka bamuhane aho kugira ngo bamufunge ikira gihano bamuhaye bamubwire bati genda ukore kampeni wigisha urubyiruko amezi abiri cyangwa atatu ukore kampeni ya tunywereza ariko ashake n'umuntu umuganiriza aribyo mbwira mwe mwese nimba ubona hari ikintu utari kwakira mu buzima bwawe ugezemo gishya utarimo kwakira shaka muganga hakiri kare utaragera ku rwego wumva noneho utamukeneye kubera ko iyo bimaze kubana byinshi wumva wihebye udakeneye n'umuganga udakeneye n'umujyanama abandi bantu inshuti mugendana inshuti kwemerera njyewe niyo nasangiye n'abasinzi ntabwo njya kuri vora ndakubwiza ukuri iyo nsangiye iyo ndi ku meza n'abasinzi twasohotse natwaye ntabwo nshobora kwicara kuri vora niyo ari inshuti yanjye nkabona nkwiye ikirahure kimwe ndavuga ati ntabwo nshobora kugukundira kujya kuri vora nta kintu nkunda iyo umuntu ari mu bibazo mu buzima shaho yewe we iyo ari wowe ibintu bikugezeho shaho abantu baba beza abantu bakagira inama abantu bumva oya Kandi kure ku munsi wa pointe. Eh guko. Akaza ni Kigali. Abakobwa b'i Kigali, abahungu b'i Kigali, abantu urubyiruko runwe inzoga. Ariko nanone nimba wanyweye iri shaka umuntu gukavaringa. Nimba ufite inshuti muri na bakagukavaringa bakagutwara ntabwo wakamera inshuti cyangwa hano hasi rero ikintu nyine ngewe nabwira urubyiruko n'abantu bakuye mwe gukomeza kuvuga ko muheto nyine ngo yananiranye ahantu na gasinzi nta muntu ujya wiyahuza biriya bintu ngo bize gutyo abafite ikibazo abakeneye ubufasha even akeneye ubufasha bwanyu aho kugira ngo mukomeze mumuburinga ngo yabaye noneho nabonye indirimbo ngo n'umusinzi ngo n'uwacu ntabwo ari byo akeneye umuntu umuba hafi mumushakire umuganga hanyuma muhe ibyo bihano nk'ibyo baha abandi misitana afungwe atanga amande afungwe misitana amazemo 11 none ngo misitana wo ba mu meeting urakurikira n'ukumwigiriza umwana iyo niyo campaign Mamă, mamă,
mufite umwana w'umukobwa mwebwe mwarabye oka maranga mutima simwanze maranga mutima ngiye ngiye kuyashiramo sasa ese mwagiye mushemo ngibura n'icyo kintu mwebwe hunde umva ari kintu muyoboye hano wajya ngari kintu mushingano muri abayobozi bahese she turi kuri TikTok urumva uri umuntu uri umugore man urya ashobora kuba muri umuntu wawe ashobora kuba umwana wawe ashoko every you know mugira maranga mutima basi siko mwigize bande bande mwigize bandi mujye mucishamo imiyaga namwe namwe mujye oya amategeko turayazi bagomba kumuhana ako namwe mucishamo imiyaga ego kibazo rero gukora deba namwe biratangaje ntabwo mushobora gutanga ibitekerezo byubaka muri aho ngaho mwabigize ngo turwane ubwo sindakora iki ndekiki none se ntabwo muri gutanga fakti ntimuri kuvuga ibintu uretse gato pasi uranyumva nabonye umunyamakuru yego ndakumva Godfather yite wiriwe wiriwe neza muri aho makuru amakuru amakuru ni meza ngaho twibwire hanyuma ugende igitekerezo cyawe murakoze nitwa pasi usanzwe ndi umunyamakuru ariko utaragera kure cyane kuri iyi ngingo ya Muheto ndabona buri wese ari gufata ijambo abandi bagahita bazanamo ibitekerezo byabo bitewe n'uko bari mu kubyumva ku ngingo agezeho ariko munyemerere mbivuge gutya ndafata akanya gatoya munyemerere